Nyine turayishyira Nyine ahantu. Nshaka kwisiba. Ndayisibira iki se kandi nayifashe? For sure nshaka gusiba. Kandi bitarakunda. Urayisiba nkakwisiba. Njyewe ntabwo nasibira video. Ubwo nta undi muntu mbona. Ariko nta n'ikibazo kibirimo. Bikitabamo. Ikibazo ni ukuri gushaka kuzana. Umva we. Yesu, umennyeho amazi. Mani na Ariko man, ni ukuri kwibana nubwo ndi guseka birababaye. Reba nk'ukuntu mbese ubundi atanambaye ikibara, mbese ubu urancumbikira. Reba ukuntu ugeze kwiga wajya unagabanya. Ese ubu ntabwo twari kubiganiraho utarinze wamena hano mazi? Reba ukuntu ipantaro yanjye ibaye. Mani, mureke imikino, vaneyo kamera, vaneyo kamera. Mani, mani, wakuyeho kamera. Sasa rero tujya gukina game. Njya kujya nkubaza ikibazo, nikikunanira urajya wubika umutwe muri no, ariko biragenda nayo nikinanira ujya wubaka. Uratangira ntangire? Reka ntangire. Bakitangira ntangira tangira. Ni iki kintu iyo ugiye gukora ibyuma wifashisha? Ikintu? Iyo ugiye gukora ibyuma wifashisha. Ugiye gukora ibyuma? Ibyuma kubifatanya wenda nimba cyakunaniye. Wowe gurarariwe. Mani, mbaye gute? Mani, urankaye, ntabwo bingiye mu kanwa. Ape nabirenza neza. Okay, ikibazo cyanjye: ni abahe bakinnyi batanu bakina muri Rayon Sport? Kuko twese turanajyanye mu mupira. Bayo. Ni izihe ndirimbo ziheruka muri top five y'indirimbo zikunzwe ku isi ubu mu Rwanda? Mu Rwanda? Indirimbo? Top five. Sha, iby'indirimbo rero sinjya mbimenya. Okay, rero wakoze kuba utabizi. Man, ji uhitamo umutwe papa. Uranyica ni ukuri. Akikabwira. Ikibazo. Mu Rwanda uzi imirenge igize u Rwanda ni ingahe? Ni gahe? Ni 733. Amanuka yabwiye. Okay, ni hehe hantu 10 mu Rwanda wasohokera, ariko mu buryo buhendutse kandi hari noza heza? Mu kabari. Byidebwira. Wasohokera mu kabari ariko. Tuvuze ahantu 10. Ho gusohokera? Mu Rwanda hazwi kandi hahendutse. Hazwi, mu kabari nyine. Akabari, ako kabari mu Rwanda karazwi. Akabari ni ahantu rusange papa. Ako oya, ariko se mu kabari ntabwo wasohokeramo? Nese ngambwira ako kabari ahantu 10 hazwi, 10. Okay. Ikibazo na kimwe cyoroshye koko ari iwawe. Sharaye. Okay, ngambwira. Bana ese utuma mbura ibintu mubaza, ariko se ibi bintu uri kunkora basahizemo ubwo uzi ko ngiye do hano sinabigusiga, ariko noneho ngiye hano utarabishyira. Okay, twagiye. Ibibazo ko bigiye. Ni iyihe kipe yatwaye UEFA Super Cup? Ni iyihe? Ni Rayon. Rayon se? Rayon ko ariyo mu Rwanda? Rayon ikina UEFA, jya mu ifu. Iri kumpamagara wenyine. Ah, ubwo iyo bari gutera sipure bakenera ifumbire, nayo bakenera. Bari gute ubundi se Sipurine? Sipure ni ikintu ibiti bikora imbere. Bwira amazi barakenera, nayo bakenera. Ntabwo mbizi. Basi mpfa gufombanya ikibazo cyose bari gutanga ko cyari kuba ari cyo shabikamo umutwe. Noneho nongeye kukubaza ibibazo bikomeye, urumva? Ntayo nzi, ngakomeza. Ni kukubaza imipira. Komeza. Mani uzi uko biri no mu kanwa bo twagiye. Uri kumva? Reka nkubaze ibyo uzi, nta kibazo. Wambaza ibyo ntazi ngamba. Kandi ubu ibaza ko ngenda kubaza ku bintu mwegera. Hmm? Ambo. Imodoka zisanzwe igira vitesse zingahe? Vitesse zingahe? 3. Imodoka igira vitesse, wayajyamo, imodoka igira vitesse 5. 5 zo kujyana hehe? 5 zo kujyana. Igira vitesse ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane na reverse. Yahaye ake ntari komeza. Okay, dukomeze. Sinjye cyo kujya kukubaza. Ushaka kumbaza. Oya, okay, niwe ugezweho. Akore ku bisigana ariko umugome nawe. Mani ni akarobo. Okay. Ni akahe karere? Ni akahe karere gafite umujyi urenze mu gihugu? Kambere hafi muri Kigali mu turere two mu majyaruguru. Musanze. Yes. Mubaze. Intara y'Amajyaruguru igizwe n'uturere tungana? Uturere tw'intara y'Amajyaruguru si ubwo mva ni 12 nako natwo. Intara y'Amajyaruguru igizwe n'uturere dutanu. Mani mani siko jari no kwicara umusatsi. Byatwaze. Kabanze we rukundo gusa. Shamani mani jiriya nabisetse no mu musatsi kirisito uzi ko mu musatsi nade. Abuze ko ibi bintu turimo nari ndi gufata video. Video se kandi nta kamera ihari. Ntabwo wari warateretse telefone. Umva mani ntabwo ibintu rero mbikunda. Erega reka nkubwire. Ngayo bazagize umuntu wibona dukurikira. Nese ubundi bitwara iki? Nese si umukino usanzwe abantu bakina? Ariko ntabwo njye nkunda kujya kuri kamera. Oya, ntabwo byakundira, video ntabwo twayisiba. Ikibazo igihe ntabwo nkunda kujya kuri kamera. None se ubundi bitwaye iki ugiyeho? None bazagize iyindi undi muntu mbona Nyine kuri se kamera kandi nta urakubona? bintu nenda. Se ubundi bitwaye iki? Ari None ikintu se ntabwo kiburimo? ngiye kujya hanze. Nyine turayishyira Nyine hanze. nshaka kwisiba. Ndayisibira iki se kandi nayifashe? For sure nshaka gusiba. Kandi bitarakunda. Urayisiba nkakwisiba. Njyewe ntabwo nasibira byo. Mana. Se wareka Mani, mureke imikino, vaneyo kamera, vaneyo kamera. Mani, mani, wakuyeho kamera.